cyo gituma kenshi badakora cyane kuko par rapport n'andi moko ubwoko bwacu mu byukuri ntiba gukorera imana nibuke cyane usanga batabisobanukiwe cyane ya niko nibwira bo barakijwe mu byukuri buzura umwuka ariko babifata nk'umuco babifata nk'umuco mugabo banahanguka muri no minsi ho nibindi banasubira n'inyuma ntibabisobanukirwe bagakomeza kuba nyine mu ikanisa kandi barahangutse none urumvaga babifata nk'idini babaye abanyedini nico shobora kuvuga ariko umuntu wabaye umpagana gakizwa azakizwa nyako kandi iyo nahanguka nyine yo hanguka agasubira uko yarambeze ariko ntiyovangavanga nini cyane no kubera intego yacu ntabwo ari bene wacu baje badusanga muzi kuri turi kumwe n'abanyamahanga nyine bigitangira byari ntambara ntibyari byoroshe iyo ntambara twarayirwanye kabisa umwanya muremure ariko kubera kuko intego yacu twari twihaye ari ukubwiriza abantu bataramenye ubutumwa turababwira ngo ntibishoboka ko twakoresha imvugo yacu ni nkaho tuba dutaye umurongo watuzanye duhagarara ku Giswahili ndabizi zano hari umugabo umwe twakoranaga yaravuze ngo muri prime ngo azoba intumbi y'Igiswahili nyine bo ntibabyumvaga babonaga ari twe twenyine gusa mu byukuri natwe nyine urumva uyu muntu avuga mu mvugo yiwe biramuryohera cyane ariko kubera ko twadufite intego y'abandi bataruva ubutumwa tukababwira ngo habe niyo ntawo turi kumwe hano mu rusengero hari hanze banyura bazoza bumve ko atari kanisa ryacu rya bene wacu tuba kategorike ariko nyine nje ndakababwira nti mu byukuri uwumva atabishoboye haje kuza abandi nyuma batangira gufungura amatorero manyonga niwe wafunguye undi wa kabiri hano kasarane iyo yamatangiza nyine kinyamurenge kama mbabwira mu rusengero kavuga nti noneho ga hari kanisa yabonetse gikinyamurenge uwumva ko giswahili kimujenye muje hariya mu byukuri bararushe madame wanjye arushe kazani ya matese kusa no habirukana abantu to kibananiye kino gihe nje nzamvuga ngo barahangutse iyo umugabo n'umugore batandukanye babananiwe n'ubukirisito kuko umukirisito wakijijwe agira imbuto yo kwihangana no kubabarira icyo no babwira baze basenga cyane ntibasenga igifasha gituma umuntu agira kubabarira no kwihangana nuko abahasenga cyane no gusoma ijambo ry'Imana muri kino gihe Satani yahugije abantu yabahugije ijambo ntibagira umwanya wo gusoma ijambo ntibagira umwanya wo gusenga baje muri zashuguri gusa icyo gihe sasa ni ngo kubaka kumusenyi iyo mutubase mu ijambo n'amasengesho muzukuri urugo rugo ndiruba rufite umusingi bo benshi bavutse ubukristo bwaramaze kuba none bakavuka babyaye babari mu ikanisa nje narabisobanukiwe cyane maze gukizwa nkomeje no kuvuga ubutumwa nigisha abasomare abayisilamu n'abanyedini nsanga ntibaza gakiza bazidini none nkunda abantu gahungu ayo niyo mazina yanje murakoze cyane bishop nubwo mutagashizeho imyaka 40 irarangiye muri mu murimo w'Imana mukorera Imana hirya no hino ku isi mbere yuko tuganira kuri uwo murimo mubanze mutubwire muri make ubuhanya bwanyu ingene mwakijijwe ni kera cyane twa navutse nsanga ababyeyi ari abapagani tugendera muri uwo buryo nyine bw'ubupagani bwinshi bageze aho barakizwa baba baturika twese tuba baturika ariko dukomeza nyine kuba abanyedini
nasanze ari dini kuko ntabwo twavuye mu byaha mu byukuri nubwo twavuze ngo twaye abaturika ariko twakomeje gusinda n'ibindi nyine bivukana n'ubusinzi byose twagumye kubigenderamo ariko tugira ubuntu bw'Imana ngira inshuti z'abandi basore twabanaga baba poro twiganaga ku ishuri tugasenga cyangwa twabaga uvira bagasenga nanjye tukajana gusenga musumwe ndakizwa niho namenye nyine ko nakishijwe muzukure nare hari nijoro nari mu cumba canje mpaye nsenga saa 9 z'urukerera umunsi sinzowibagirwa hari iminsi 28 kwezi ku 10 muri 72 ya numunsi nakijijwe nuzura imbaraga nishi cyane nuzura imbaraga numva ijwi rimvugiramo ibintu byinshi ndabyuka rero sinari nzi ndariko nsenga mfata ikaramu ndandika ibyijwi rihari mbwira ndabyandika uwo munsi ni naho numvishije ijwi rimbwira ngo nagutoranije kuba umukozi wanje uzankorera kandi uzankorera mu mahanga uwo munsi uwo munsi numvishije ijwi rimbwira ariko nyine byaje gusohora nyuma hageze igihe kirekire ya none uwo munsi nakishijwe ya murakoze cyane Bishop iki kibazo kijya kigora cyane mu bwoko bw'abanyamurenge iyo mubajije ngo wakirijwe ryari ese mwibaza ko ari kubera iki mu bwoko bw'abanyamurenge ico kibazo kigoye gusubiza bo benshi bavutse ubukristo bwaramaze kuba none bakavuka babyaye babari mu ikanisa nje narabisobanukiwe cyane maze gukizwa nkomeje no kuvuga ubutumwa nigisha abasomare abayisilamu n'abanyedini nsanga ntibazaga kiza bazidini kuko nk'umusomare kumubwira ngo abe umukirisitu niko kumutuka bazi ngo umusomare ntashobora kubwira irindi dini usibye isilamu donke babifashe nk'umuco wabo iyo nakijijwe biratangaza abandi cyane bakumva ko bitokunda none ugasanga ni ibintu bafashe nk'umuco natwe mu bwoko bwacu abenshi ntibazi uko bakijijwe bisanze mu gakiza abantu ababyeyi barakijijwe bakabatura bari mu ikanisa nuko none babifata nk'umuco nabo baguma muri iyo mudu nyine niko bameze ariko nzanibwira ngo ni nacyo gituma kenshi badakora cyane kuko paraporo n'andi moko ubwoko bwacu mu by'ukuri ntiba gukorera Imana nibuke cyane usanga batabisobanukiwe cyane ya niko nibwira bo barakijwe mu by'ukuri buzura umwuka ariko babifata nk'umuco mugabo banahanguka muri ino minsi ho nibindi banasubira n'inyuma ntibabisobanukirwe bagakomeza kuba nyine mu ikanisa kandi barahangutse none urumvaga babifata nk'idini babaye abanyedini nico shobora kuvuga ariko umuntu wabaye umpagana gakizwa azakizwa nyako kandi iyo nahanguka nyine yo hanguka agasubira uko yarambeze ariko ntiyovangavanga ya tugaruke ku murimo Imana yabahamagariye gukora mu bwoko bwacu kuvuga ngo umuntu ni missionnaire ni kintu gisa naho kitumvikana ese uwo muhamagaro waje gute kugira ngo umenye kuri missionnaire ugende uvuga ubutumwa hirya no hino uwatangiriye hehe no musi nakijijwe nibwo
iryo jwi twaganiraga naryo ryambuye ko natoranijwe kugira ngo nzoyikorere kandi mu mahanga atari wacu kandi nzogendera mu ndege ndabonda ndabyumva gusa ariko ndataha ngo ngere muhira nabandi bakabimbwira bati wowe harisha imana igushakaho kuzoyikorera ariko narakomeje ndiga ndarangiza ndakora mu mwarimu w'ishuri ngo waje kuba muri 80 nibwo nagiye ku ishuri rya Bibiliya numva sasa umuhamagaro wa muhamagaro uraje njya ku ishuri rya Bibiliya ngeze ku ishuri rya Bibiliya bakomeza no kuvuga hejuru ya misiyo baraswigisha hejuru ya misiyo kujana ubutumwa butaragera njewe kubera kuko deja nari mfite ryo jwi birusha kuma kwiyongera cyane twagiye kurangiza mu byukuri ishuri aho twigiraga ya ikaziba handi witwa Kwende uwo muzungu waza kutwigisha akadukoresha interview akatubaza ngo se ni murangiza muzoja hehe muzosura mu makanisa yanyu njewe nababwira nti njewe mfite uko nuva umuhamagaro kujana ubutumwa butaragera nuko icyo gihe ngo turangize deja bari baratangiye imanyema aba selpa hariho misiyo yabo nyine bavugaga ubutumwa hariyo misionere kandi warukeneye nyine abanjilisiti uwo muzungu wari umwarimu wacu yamubwira ati nakuboneye umunjilisiti ganone uzandikira kanisa ry'ibibazo mukoherereze nuko niko byatangiye turatanga dushikirundu namwe nsanga urwandiko kera rwarageze yo gukunsaba ngo nzoje gufasha uwo mugabo w'abagimanyema nuko twamaga tujimanyema mu 1981 nibwo nibwo nuri indege bwa mbere iryo jwi ryarambwiye hari muri 72 numva imyaka 9 yarishize ya namarenge naja tuja imanyama tuja kuvuga ubutumwa ya guheria aho imanyema uyu munsi mufite muyobo ya matorero angana gute ari hehe na hehe twavuye imanyema tu nagize imyaka twagize imyaka 10 ni mu bayisilamu ndibwira ko ipercentage 80% za population ya ico gihe bara bayisilamu twahagize imyaka 10 twabantu barakijwe ku bwinshi twasize ya matorero 13 turahava tuja Irikasi ngo tuvire Irikasi tuja Kinshasa Kinshasa twakuwe n'intambara turaza dusubira Bukavu intambara zirakomeza turahunga tuje Burundi niho twabaye ariko muri 1999 nibwo natangiye kuza hano muri Kenya kuko nari mfite umuhamagaro wa kwigisha abayisilamu b'abasomali sirtu ndetse tukiri no muri Congo twase twarabasengeraga kandi sajya twadaga dusengera abasomali nonoga mikebanyiwe yari yaraje deja mbere hano ndamutelefone mubaza ati nyabu natebuka kazi ndi kenshi hano kananiye nuko gandaza musanga hano muri Kenya duhitira mu itorero ry'abapentekoste ryitwa FPFK Free Pentecostal Fellowship in Kenya abariyo dukoreramo twabanye nabo kari mu myaka 7 ariko nyine kubera kuko tutadusangiye muhamagaro ukeye turabasezera muri 2009 nibwo twaje nibwo twimukiye hano kasarane bo byari bikurikiranye na aho twari turi abayisilamu bakijuge benshi b'abasomali bene babo bakabagirira nabi bakabatoteza turabahungisha tubazana hano kasarane dushita hano kasarane gaturatangira dutangira ministeri yacu yitwa Relief International Mission
kugiti cyacu twenyine tuja muri leta turayandikisha barayemera turakomeza gatuvuga ubutumwa ndetse tujana no muturere batarumva ubutumwa tuja turukana harahandu naho hakiri inyuma cyane bare inyuma kabisa batarame bagisenga ibigirwamana tujayo ubu tuwafite amakanisa arindwi aho turukana tuja hani ngo ni Kitare tuja hani ngo ni Migori no aho ni mu banyagihugu ayo ni amakanisa abanyagihugu dufite hano muri Nairobi tuwafite amakanisa atanu ane na yabene wacu gusa none impunzi ziraguma kuza nishi baje baradusanga y'abantu bageze mu gihugu batazi bado basanga bende wabo baraza baradusanga turakorana tutangira kubigisha misiyo nabo kuko abantu bacu bya misiyo ntibari babizi tutangira kubigisha misiyo kuko niyo nshingano y'itorero barabyumva mu by'ukuri turafatikanya nabo aho nyine duhatuvuga ubutumwa kugeza n'ubu nyine dufatikanije n'amatorero nyina y'abene wacu duhadukorana nabo ya ubu nyine hano muri Kenya tuwafite amatorero 18 ya murakoze cyane Bishop ya itorero ryanyu ni rimwe mu itorero ryatangiye gukoresha ururimi rw'igiswahili hano muri Kenya kandi benshi nico benshi bazi ko itorero ryanyu muyoboye rikunze gukoresha ururimi rw'igiswahili hakaba abatabi byumva nka neza bakavuga ngo ni gute dukoresha ururimi rw'igiswahili dufite ururimi rwacu kandi benshi muri twebwe ari ubwoko bwacu ese ni kuki mwahisemo gukoresha ruriya rurimi kandi benshi muvugana nabo ari ubwoko bw'abanyamurenge impamvu nini cyane ni ukubera intego yacu ntabwo ari bene wacu baje badusanga mu by'ukuri turi kumwe n'abanyamahanga nyine bigitangira byari intambara ntibyari byoroshe iyo ntambara twarayirwanye kabisa umwanya muremure ariko kubera kuko intego yacu twari twihaye ari ukubwiriza abantu bataramenya ubutumwa turababwira ngo tibishoboka ko twakoresha imvugo yacu ni nkaho tuba dutaye umurongo watuzanye duhagarara ku giswahili ndabizi zano hari umugabo umwe twakoranaga yaravuze ngo muri prime ngo hazobintumbiye giswahili nyine bonti babyumvaga babonaga ari twe twenyine gusa mu by'ukuri natwe nyine urumva uyu muntu avuga mu mvugo yiwe biramuryohera cyane ariko kubera ko twadufite intego y'abandi bataruva ubutumwa tukababwira ngo habe niyo ntawo turi kumwe hano mu rusengero hari hanze banyura bazoza bumve ko atari kanisa ryacu ry'abene wacu tuba kategorike ariko nyine nje ndakababwira nti mu by'ukuri uwumva atabishoboye haje kuza abandi nyuma batangira gufungura amatorero manyonga niwe wafunguye undi wa kabiri hano kasarane iyo yamatangiza nyine Kinyamurenge kama mbabwira mu rusengero kavuga nti noneho ga hari kanisa yabonetse gikinyamurenge uwumva ko giswahili kimujenye muje hariya mu by'ukuri bararushe madame wajarusha kazani ya matese kusa no habirukana abantu toye no kubaheza freedom yabo si ntabwo mbirukana no kubereka ko kubitokunda ko dukoresha imvugo yacu tuba dutaye umurongo watuzanye ariko nyine ubu nyine barakimenyere cyane kandi baragikunze ndetse n'andi matorero ubu ko baragikoresha kuko basanze ariko kuri ya titwokoresha imvugo yacu turi mu mahanga tuba twimiriye abandi nico ngico imyaka 40 mu murimo w'Imana simike ni izembogamizi mwahuye nazo cyane muri iyo myaka mumaze mukorera Imana mu buryo nk'umumisiyoneri bo imbogamizi ninishi tugitangira ca mbere ni mico yaho tuba twagiye mico yabo imirire yabo ntabwo byari byoroshye byari bigoye cyane ariko bo n'intambara nyine yivuga butumwa cyane cyane nk'abayisilamu bo bakoresha imbaraga z'umwijima nishi cyane ariko kurya Yesu yavuze ngo
nimuje mu mahanga muvuga ubutumwa ngo nzabana namwe kugeza kumpera y'isi twarabibonye muzukuri twabonye ukuboko kw'Imana gukomeye uko abayisilamu nyine baragerageje kuneterarize kugira ngo bagaragaze kuko tudashobora kugira ico dukora ariko Yesu nawe arigaragaza cyane ibitangaza birakoreka barwaye barakira bafashwe na mapepo batewe n'abayisilamu bagakira twabonye ukuboko kw'Imana ariko nyine imbogamizi ni imico bitandukanye nubuzima n'ahantu mutamenyereye nka nkimanye mana ahantu ni mucaro cyane hari hagoye ico gihe ahantu izuba ryinshi ariko Imana iradufasha turamenyera turamenyera turakomeza ariko imbogamizi nyine ni abari nishi hari igihe nyine mwisanga nda mwabuze ko mugira ya kubera kuko nyine na support ntabare nishi cyane ariko mukihangana twarihanganye twabonye uko ku Imana mu byukuri Imana yaradufashije ya muri iyo myaka 40 mumaze ni ikihe kintu ciza wibuka ukavuga ngo Imana yakoze utazibagirwa muri iyo myaka mwazungurutse hirya no hino muvuga ubutumwa bwiza muvuga ati ikintu cyatumye nkomeza gukorera Imana muri ubwo buryo ikiza twabonye cyatunejeje cyane ni ukubona abantu bakizwa umuntu wari mu byaha ukabona arakijijwe amenye Yesu yuzuye umwuka w'Imana ico umva ari umunezero kandi twabifashe nyine nka umvaga y'umuntu yakijwe avuye mu byaha umva ari umwana wawe umva ari umwana wawe ya ikindi twabonye n'imbaraga z'Imana nico canatumye tudacika intege kuko haba harimo intambara nyinshi ariko twabonye imbaraga z'Imana cyagihe umwumva kuko bitagishobotse mukabona intervention y'Imana ya Imana yagiye itwiyereka mu buryo bwinshi ni nayo mpamvu twumvishe kuko tutoreka guma gukorera Imana kuko presence y'Imana ibihari ibiri kumwe n'abayikorera muri ico gihe nyine ya ariko cyane cyane umunezero wivuga butumwa nuko ubona abantu bakizwa bava mu byaha kuko ibyaha bishira abantu mu bubata bwinshi cyane iyo umuntu adakijijwe abasa n'inyamaswa ho gato ya ibyo bakora nyine kurya bibiri ivuga ngo ni inyamaswa abantu mu byukuri abaswa n'inyamaswa ho gato ariko iyo akijijwe abo umuntu mwiza cyane akaba umusafi yari umucafu akaba umusafi bigatera ibyishimo cyane nico twabonye ciza muri uyu murimo wivuga butumwa ya murakoze cyane muri bamwe mu bakozi b'Imana bubashwe hano Nairobi kandi umuntu abarebye abona mwitonda ariko Imana yabambitse igitinyiro niyo muhagurutse urabona ko abantu nyine ba nirihe banga mukoresha kugira ngo igitinyiro c'Imana kibagumeho bo no kuba umukirisito muze kuri ndarindi banga kuri gya yose yavuze ngo ushaka kunkorera ankurikire ngo na data azamuba ntarindi banga nta kundi twogira usibye kuba umukirisito gusa ya iyo uri umukirisito sinomenya nimba ibyo ntabyo ntabyo nanzi cyane ko byenda abantu banubashe cyangwa se batanubashe ariko iciza kinini kurya bibiri ivuga ngo tuze twihesha agaciro nuko mu mukirisito iyo uri mu kirisito ukava mu byaha ukirinda ibyaha nyine abantu ntibokubaha bose abisi barashobora barakwanga baragutuka habe nanje bazabanduka nubwo uvuga gutyo naje azabanduka ariko iciza kibirimo cyane kugira ngo tuyashe agaciro nuko ubu mukirisito ya abe kuba kwitwa bishope muzukuri njewe ndacu bizabimbwira
ikiza kinezeza cyane nuko numva ko ndo mu Kristo kandi nkumva kuko mfitanye ubusabane n'Imana iyo umva ko ufite ubusabane n'Imana n'abantu barabibona ya nibyo nakoze cyane dusubira inyuma gato mu buzima busanzwe ese umisioneri n'umuntu uzunguruka hirya no hino wagiye ubona umwanya wo kwitwararika umuryango wawe abana umudamu wabifatanyije gute ni nuwo murimo w'Imana wo kugenda genda hirya no hino bo twatangiye turi twembi n'umugore wanje umwana wacu w'imfura yarakiri muto cyane yarafite amezi 8 abandi bose bavukiye mwivuga butumwa urumva twakoranye n'umuryango wanje bose dufite abana 5 twafushije 2 dusigaranye 5 nibo bahari ariko bose twakoranye nabo butumwa kuko niyo bavukiye mbese ya nashimiye Imana cyane ko nabo bagumye kwifata neza nk'umukobwa wanje w'imfurawe iwe ni missionnaire nawe mu by'ukuri arakora ibikorwa bya missionnaire nashimiye Imana kuko twagumye kubana nabo turanakorana na n'umugore wanje nawe arabyumva cyane ninkaho yemeye umuhamagaro wanje ndabinza mishima mu Imana kuko nta jambo narimwe mu bibazo twagiye duhora nabyo nabonye yinuba cyangwa se ngo ase nuntererana oyaye twarakomejanije kugeza n'uno munsi yambereye ubufasha mwiza cyane ya bo umuryango wundi nyine restaurant byenda bo tuvukana kubera ibibazo twagiye duhora nabo harike bumvaga kuko muri mission nyine igihe twarerika si twahuye n'ibibazo byinshi habaye crise ikomeye cyo genari naharereye inka zitanu ngatuma kwa mukuru wanje wabaga muri byura akankabeshiriza inka abanyabyura bakundaga inka zo muri Kivu bakayinoherereza irika sinkayugurisha tukayikoresha ukwezi kumigashira bwaca ngatuma bakanoherereza iyindi mukuru wanje warasigaye muri umuhira waruragiye araruha amererwa nabi ati uyu bwana kwamaze inka kandi yaragiye mu bivuga butumwa donc ariko nyine nawe yavugishwaga nuko yabonaga buzima bwari bunaniranye ariko mu by'ukuri umuryango wanje twakoranye neza cyane ni nacu chatumye tubasha no gukora nuko babyumvise nabo ya nakoze cyane Bishop kindi mwakiriye abashitsi benshi hari abo twavuganye babaye hano mwareze mwashingiye ese iyo wabona abashitsi abana buzuye mu nzu mwabyakira gute mwabana gute nabo bana bose ya niko narimvuze shimira cyane umufasha wanje iyo yari responsibility yiwe cyane twageze abantu benshi hano kuko hano bene wacu bari bataraba benshi badufite umuryango wacu tugacumbikira abantu benshi cyane habaga abanyeshuri baje kwiga ugasanga barunze iwacu nige banatangiye no kuza nyine nk'impunzi baba iwacu cyane tugira abantu benshi benshi vraiment ariko nzashimira Imana kuko tugira Imana yaradufashije nabyo nyine umufasha wanje ntabwo yigize yinuba aragerageza uko ashoboye nyine turagerageza uko dushoboye turabafasha kuko twari abakirisito twumvaga ko turi mu mahanga nabo nta handi bagomba kuja nitwe basanze bene wabo tugomba kubakira neza kandi tukabyihanganira ibyo dufite tukabisangira uko niko twabyumvaga mu by'ukuri turabikora kandi ni benshi ndetse sinabi wacu gusa twacumbikiye n'abandi bakongomani bene wacu batari abanyamurenge n'abarundi hari abarundi babiri twacumbikiye ndetse turanabashingirabo turanabashingira tubakorera ubukwe mu by'ukuri ubaragiye hanze umwe ari muri Amerika undi ari muri Australia ya urumva ntabwo twatoraga ariko nyine twabikoreshwaga nuko twari abakirisito
imyaka 50 igiye kurangira mwubatsa urugo muri kumwe n'umufasha wanyu nkuko mubivuze muri imyaka 50 niki cabashoje kugumana murimo w'Imana nk'abantu bubakanye icadushoboje no muhamagaro kuko twarahamagawe twembi narahamagawe ne gushaka narabisengeye urabizi kera iwacu twashigirwaga na badata igihe cyacu ariko narabisengeye ndabwo mu mana kubera kuko deja mfite umuhamagaro kugukorera uzompereze umugore uzemera ko dukorana ko dukora imirimo yawe arabyemera turafatikanya kubishobora nuko twembi twabyumvaga ya nuko twembi twabyumvaga kandi nta twagombaga kubivamo kuko wari umuhamagaro muzukuru umutwaro kugaza none umunsi nda personnellement ndacawumva ndacawufite ariko nyine kubera imyaka birashoboka nyine ko tugiye muri twatuje mu kiruhuko ariko uwo muhamagaro we turubu turacawufite nawe sinabona yinuba nawe ntararuha muzukuru turacakomeje ariko icadufashije ni uwo muhamagaro ya uko iyo mufite umuhamagaro uko byo bakose ingorane zari zose mwahura nazo ni ngombwa ngo muzihanganire kubera ko mufite umuhamagaro igituma abantu bananirwa nuko baba barihamagaye bonyine bafite izindi ntekerezo bafite ibindi byifuzo muri bo nonoga yahura n'ibipingamizi akananirwa ariko umuhamagaro twahamagawe n'uw'Imana ni nawo utubashisha kwihangana no kugeza kuri iki gihe uyu munsi hari ugusambuka kw'ingo z'abanyamurenge mu buryo buteye ubwoba ibyo tutari tumenyereye ama divorce hirya no hino ubutumwa nk'umuntu umaze imyaka 50 mu rugo kandi nk'umukozi w'Imana ubutumwa mwatanga ku ngo z'abanyamurenge muri iki gihe n'ubuhe hari ibintu nka bibiri cyangwa bitatu bituma ingo zidasambuka icya mbere ni ubukirisitu nyine muri kino gihe bimeze ukundi kubera ibihe tugezemo byo kwikunda ariko icya mbere umuntu akwiye kuba umukirisitu mu bukirisitu harimo amajambo nk'abiri atuma tunesha intambara kuko mu ngo cyangwa zisambura asambuye urugo ngo basambuye itorero sasa igifasha ikintu gifasha cya mbere iyo umuntu ari umukirisito uzugira kwihangana no kubabarira ayo majambo yombi niyo arimo kunanira abantu bakino gihe kwihangana no kubabarira ntabyo bari mu kugira kuko intambara zo ziba zihari igihe cyose n'imyaka dufite 50 nzambwira abana iyo mpaye mbashingira nimubwira ngo satani ntazaheba n'ubu natwe aracyatugerageza tugeze mu myaka 50 kandi tutotandukana tinonega ibyo muzohura nabyo byose muzobyihanganira kandi muze mubabarira kuko nta muntu perfect uhaba buri muntu aba afite igihe ukosa umugore akagira yiwe umugabo akagira yiwe noneho iyo mufite kwihangana imbuto yo kwihangana icyo gihe muzamunesha mugakomeza no kubabariraga kuko iyo uyu muntu aba wihanganye ukababarira muzamukomeza ariko icyo kibananiye kino gihe nje nzamvuga ngo barahangutse iyo umugabo n'umugore batandukanye babananiwe n'ubukirisito kuko umukirisito wakijijwe agira imbuto yo kwihangana no kubabarira icyo nubabwira baze basenga cyane ntibasenga igifasha gituma umuntu agira kubabarira no kwihangana nuko abahasenga cyane no gusoma ijambo ry'Imana muri kino gihe satani
yahugije abantu yabahugije ijambo tibagira umwanya wo gusoma ijambo tibagira umwanya wo gusenga baje muri zashuguri gusa ico gihe sasa ni ngo kubaka kumusenyi ya iyo mutubase mu ijambo n'amasengesho muzukuri urugo rugo ndiri barufite umusingi niko no babwira basome bibiliya kandi basenge bazonesha intambara ya murakoze cyane bishop turangiza mufite imyaka ingahe mwize hehe mwiziki mundi buzima busanzwe bo ti imyaka yanje sinizi neza kuko igihe cyacu muzo kuri nta ariko nabonaga kugeta bo barantse hari hamwe banihaga mirongo navutse muri 51 narimwe na kabiri gutyo niko kubitabo handitse ya nararangije secondaire nja mu negatoroji numfite bachelor muri teoroji ya niyo masomo nize ya akabazo kanyuma wenda nk'umukozi w'Imana umaze imyaka 40 mu murimo hari ibyo wabonye bigaragaza cyangwa bigenga umukozi w'Imana ubutumwa waha abakozi b'Imana muri iki gihe mu gihe dufite abakozi b'Imana bita abakozi b'Imana ariko wareba imbuto ugasanga sibo ubutumwa wabaha nk'uwa mufite experience mu murimo w'Imana n'ubuhe muri iki gihe ndibwira ko kera nabivuze bare muri za shuguri cyane umwanya wo gusoma bibiliya no gusenga ntawo kibaho kubera uko nico gituma batanesha intambara ariko umuntu asenga kandi agasoma bibiliya azayihesha agaciro recommendation notanga abakozi b'Imana basoma ijambo ry'Imana bagira umwanya wo gusoma bagira n'umwanya wo gusenga ico gihe umwuka azobigisha kwihangana no kutagwa mu byaha no kwirinda icyaha ariko iyo udasoma kandi ntasenge aba yakinguye umuryango ntangingiriza bagifite ni nko kuryama ku muryango udakinze mu byukuri udasoma bibiliya ntasenge uwo mwanya aba yakinguye abaryamye hadakinze ikindi cyari cyo gishobora kwinjira ni chombo na byenda nikindi kandi benshi bose bahamagaye harabihamagaye kubera ibyifuzo byabo bene abo ngabo bazabagwa vuba cyane kandi nibyo bakora bibari byabo tibeshi Imana agaciro ariko umukristo wahamagawe umukozi wahamagawe ufite umuhamagaro w'Imana azayihesha agaciro kandi azayihangana rekomendasyon bahereza ni basome bibiliya kandi basenge bihesha agaciro ya Bishop mubyeyi wacu turagushimiye cyane ku kanya mwaduhaye kuganira natwe kandi tubifuriza gukomeza gukorera Imana kugeza Imana ibatwaye kandi tubifuriza n'isabukuru nziza y'imyaka 40 mu murimo w'Imana n'imyaka 50 mwubatse Imana ikomeze kubagirira neza Sawa murakoze cyane Imana ibahumukisha ya yeah.